Uzi bite se mwana? Ni sawa. Nakusiga warigize ikiraramwa. Utese. Eh? Ute. Ubu ntabyo ubona se? Utese. Ni ukuntu ngofero uba wayiraritse. None si ibyanjye nyine ngomba kuyama. Oya. Senga mwana yambara nk'ibi ngibi mwa. Niko mbwa. Nigusha. Nta soni ufite. Kora papa. Igihe nagushakiye uri aho ngaho. Nshaka nakoze. Zira nka zariya. Zira nka zariya. Ubwo se wageze mu rugo? Ubu wicaye aha ngaha nyoko ntari kwituma amazi. Wajya kuvoma. None ituma iki? Yari Ariko oya manze nkwereke. Oya. Haguruka nkubona wawe. Ko cyari cyanyihaye. Telefone telefone. Cyari cyanyihaye ngo nabaye Nakubwiye ikirara. mugende. Betwe Oya. Nyoka ari kwituma amazi uri aha ngaha nta soni. Ugira ubwenge rero ubu uracyaneho amazi. Oya yararanye. Ndakwiye kugera vuba. Ndakwiye kugera vuba. Zira nka zanjye zariya. Wakabuno. Yewe. Ugenda Mwana agiye mwa. Umunsi ndakosha. Kubona papa ameze nabi mwana. Iyi mbwa siyo kwa rukama. Kindi gihe. Oya. Kwa mugabo. Yeah. Uri kungomeshereza umwana. Oya. Niko. Haguruka vamo. Ubu ntabwo uri igisambo. Oya. Ibi byana niko. Ndabavuna sha uyu munsi ndakubaha ntaguranye. Wa mugabo.